Nkomeza naniwe kandi urugendo ari rurerure. Jye na Musa zacitse intege kandi urugamba rushyushye. Ndamubaza nti: "Kuki unaniwe kandi urugendo ari rurerure?" Ndamubaza nti: "Kucitse intege kandi urugamba rushyushye?" Arambwira ati: "Cabireke, iby'iyi si ni nk'inzozi, kuko ari z'umuntu narota, kuzizirikana ntibyorohe." Nasanze ananiwe, mubwirizi by'urukumbuzi. Nasanze acitse intege, musomera ibyanditswe, ati: "Imbaraga zo kwihangana niyo ntwaro yo kunesha." Ati: "Imbaraga zo kwihangana niyo ntwaro yo kunesha." Ndamubaza nti: "Ese warasomye uzirikana ibya Yesu?" Ibuka avuga ati: "Iki gikombe cy'indenge ku bushake bwawe, Mwami wanjye, bibuka ushaka. Ku bushake bwawe, Mwami wanjye, ibuka ushaka."